Chéri wanjye, wahabonye se mwana? Nahabonye sha Fabiya. Bameze neza, chéri wanjye, kandi Barakize se? Barakize cyane. Byatari. None se tujyayo se? Reba n'urupangu, barakize. Tugomba Tujye gusuhuza chéri wanjye nyine. Tugendera, ariko rero shaho, ndakoze wa mugabo, ndakoze, ndakoze. Unzihe iki se Ugira kandi inda nini. wakabyara? Ugira inda nini. Ubwo rero ikintu mwisabiye, ugomba kugabanya inda, baduha ibiryo ukarya gahoro, kwa kundi kwawe ntako ushaka. No njya gahora, ariko n'ubundi. Oya, hari igihe ujya ucuracuramo. Ndiyumanganya ntaseba kwa mabukwe mwana. Wiyumanganya utaza kunsebya. Wahabonye kwa chéri? Ngwino tugende. Kare mu rupangu sha, baburetse, ni mu rupangu sha, ubu ni wari we. Reba, wamubonye chéri wanjye none? Papa, uriya niwe Muraho. Chéri wanjye nakubwiraga. Murakaza neza, murakaza neza muri isanga. Muraho muze. Uraho neza. Amakuru ya musore? Amakuru ni meza. Uraho nawe? Mumeze mute? Murakomeye? Chéri wanjye. Muraho. Uraho, uraho. Yego. Meze ute? Meze neza. Utambuke wicare. Ah, nimwicare. Nimwicare. Murakoze. Iwanyu se mumeze mutera? Ntacyo, imvura iragwa, nta kibazo. Ah, murakomeye, murakomeye. Turakomeye. Murakaza neza rero muri isanga. Hano mu rugo iwacu nta kibazo. Ni muko wagiye guhamagara mama wawe akaza agasuhuza abashyitsi. Kamurebe. Murebe rwose aza abasuhuze, asuhuze uyu muko wacu nyeretse ya nawe twari tubazi, muragenda mugakundanira iyo, eh? Ntitubimenye. Njye ntabwo nkunda kuboneka cyane. Hari ibintu mba mpugiyemo, sinjya nkunda kuboneka. Aha ni byiza cyane rwose. Niyo mpamvu. Hasi umukobwa we ko mbona yatinze, mudamu wanjye rero barimo acyaracyara mu tuntu twinshi, buriya hari utwo ari gutunganya. Ah. Suhuza abo bashyitsi rwose. Karibu iwacu. Aka ni akecuru kanjye. Murakabona ariko. Aha. Nonese mwa, ntabwo aba bashyitsi bakira? Babaze icyo bafata rwose. Hano mu rugo iwacu nta kibuze. Murisanga rwose. Chéri, urafata iki? Njye mfata igicupa kinini cy'icyatsi bita cya Skol Light, kinini cy'icyatsi. Njye mwaga petit Skol. Ngenda ubarebere rwose bamireho. Ndabona n'izuba rimeze nabi. Icyaka kimeze nabi. Nta kibazo, hano nta kibuze rwose. Nta kibuze, icyo kunywa kirahari, ibyo kurya nta kibazo, nta kibazo rwose, murisanga. Murakoze. Twese Murakoze chéri. Muryoherwe rwose. No. Ni ubukwe. None uyu ni urwandiko pe, uyu mukobwa wacu se tujyane kuri iki gisahiranda? Iki nikizamurya? Nikibura ibyo kirya? Kizamurira mu nzu. Kizamurira mu nzu pe. Kizaba. Umukobwa wanjye, yewe turi umukobwa wanjye ngo arahomba we. Umva abaturage. Ya, mwaje rero twe twarangije kurya, ubwo bagiye kubagaburira, mwihangane mukoremo murebe ko mu nda hajyamo agacucu. Nta Iyo kibazo. twarangije kurya rwose, twabirangije kare, twe nta kibazo. Mimi, waje ukakira abashyitsi. Chéri. Merci. Yego rwose. Merci. Ariko nimugire ubwoba, nimurye ibiryo birahari, muvuture rwose, hano nta kibuze iwanjye, ibiryo birahari byinshi cyane rwose, nimurye Turye cyane muvuture, nta kibazo rwose. Okay. No. Ibi ni ibiki dukoreye? Ni ibiryo gusa se, ntazakumira bungurira yewe. Mimi urambabaje, umva urambabaje. Ewe. Uyu ni umukwe, urambabaje gusa nta kindi. Uyu ni umukwe watuzanye. Mimi ibi ni ibiki koko? Uyu ni umuntu Ngo bafite n'ibindi, ngo baratuzanira ibindi, ni ntugire igisimba. ikibazo. Uyu ntabwo ari umuntu, azakubita. Biratangaje nawe. No. Ni igikoko, ni umuntu, ni iki? Yewe, ndamushingira umukobwa wanjye badoga bacinya. Uyu ntabwo yambara umukwe. Zana uyu muntu, zana cya kibando cyanjye, zana nkukobetere mwimvira mu rugo. Uyu ni umukwe.